Se uwishyura ugura angahe? Ni amafaranga 100 cyonyine gusa wishyura, 100 ryonyine gusa. Ubigenza ute? Urawisiga? Urawufata ukisiga aho ubabara. Njye mfite umuti utuma ibintu byanje bigenda. Urabona umpagarara hose, hano bankurikiye banshagaye bagira ngo mbahereze umuti. Amahame yanjye ni igiceri cy'idolari uri hanze uri mu Rwanda igiceri. Alright, reka ngusuze mukunzi wa Safa Guys TV aho uri hirya no hino ku isi. Nizere ko umeze fresh. Amakuru yanjye, nitwa Junior, umusore wanyu utagira imigozi imuhambira. Ikindi ko kumushwi si impuhwe z'agaca. Nizere ko ubizi neza ko impamvu ugihumeka umwuka w'abazima ari ukubera Imana yonyine. Mumeze mute? Mumeze mute? Abantu mwakoze subscribe kuri channel yacu, turabashimiye cyane. Namwe mutarayikora, muyikore kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Murabona ko twibereye ku isoko, turi mu karere ka Burera. Twaje gusura cyangwa se gusuza umugabo witwa Rumanura Inkuba. Ni amavideo menshi twaberetse mu minsi itambutse, tubereka ibikorwa bye, n'umuvuzi wa gakondo ariko utangaje. Batutereka tumusange ku gicumbi nyirizina, niko babyita bo. Mugabo ari hano mu isoko, arimo aratanga ngo imiti. Tugiye kumusura, tumuganirize, tumubaze gahunda uko byifashe. Urabona ko abaturage bameze fresh, toki bacuruzwa, imyaka igiye itandukanye. Reka dusuhuze kwanza mbere ya byose uyu mugabo, twumve amakuru ye. Ukeneye kuri uyu muti, ubutaha ukomeretse hano mu Rugarama hari benshi nahaye kuri uyu muti kandi batanze ubuhamya ko bakize. Natwe turashaka umuti wa mugabo we. Muraho, muraho? Muraho neza. Amakuru, amakuru? Amakuru ni meza. Bimeze bite rero? Ni sawa. Abandi bakeneye kuri uyu muti? Uyu muti ni uw'iki mbere? Uyu muti uvura amavi, ibikanu, umusonga, ibihato. Aho waba ari, uyu muti urisiga, ibyo bintu bihita biva muri. Ukeneye umuti ninde? Akira nawe. Inzoka mwiza se? Iri kuri gato. Oya se. None se umuti, mbere ya byose, umuti ni ubuntu se? Natwe ngo muduhe? Ni ukuvuga ngo ngiye maze iminsi hanze. Iyo navuye hanze ngiye nza gutanga poromosiyo mu Rwanda. Ubundi nkorera Tanzania Kiyanza, niho sogokuru atuye, papa akaba atuye Uganda Ntwetwe. Ndi umuvuzi gakondo isi yose iranzi. Indwara mvura amarozi y'amategano, amatamikano, amahuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, kudashaka ko bakuroze, kutabyara ko bakuroze, amakimbirane yo mu ngo, urakora ntibigende. Umuti ndawufite. Uyu muti n'abandi bajya bamaza kuri radiyo bita Rubagantare. Urakoresha uyu muti, urawufata ushyire mu gakombe. Nanjye urangize ushyiremo nshaka amazi, ukoresha uwo umuti muti, nari. Icyo kintu kirimo ngo kiravamo.